Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Naam. Ku bijyanye n'amasomo yacu, ubu tukaba tugeze ku bijyanye n'uruhererekane rw'amasomo yahise, tukaba tugeze ku somo rya 28. Naam, ku somo rya 28, insha Allah, ku bushobozi bwa Allah, ariko ari naryo somo risoza iki gitabo twari turi kwigiramo. Naam. Ariko hano mu gitabo, nk'uko turi kubibona, ni isomo rya 23, niryo somo rya nyuma mu gitabo. Dusa Allah subhanahu wa ta'ala yuko yadushoboza kurirangiza neza no kunarisobanukirwa neza, ndetse n'andi yahise. Naam. Ad-darsu athalithu wal ishiruna, isomo rya 23. Athalithu ni gatatu nyine, ubwo nyine isomo rya 23, nk'uko hano turi kubibona byanditse. Mu bintu tugomba kuzirikana mu masomo yahise, ushobora no guhita wigiraho imibare 1 kugera kuri 23. Icyo ni icya mbere. Naam. Ad-darsu, isomo, bisobanuye isomo. Man anta ya akhi, n'iri somo, iki kiganiro tugiye kubona aka kanya, duhera hano hejuru kumanuka kugera hasi, ni ibintu umuntu agomba kuba azi mu mutwe. Kubwo kuba utabizi, ntabwo wamenya kuba wabikoresha nyine. Mbese ntabwo hariho n'umuntu ngo unanirwe kumubaza: wowe urinde, witwa nde, uturutse hehe, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero igihe utabizi mu Cyarabu, ntabwo washobora kuba wabibaza mugenzi wawe. Rero ni ngombwa umuntu abe abizi mu mutwe, abizi neza cyane nk'uko azi izina ryiwe cyangwa izina ry'inshuti yiwe. Al-mudarrisu, mudarrisu ni umwarimu. Ad-darsu, ukuyemo hano iyi ni mimu, ni akarongo baba bagize gutya, barangiza bagahita bagira gutya. Ubwo rero iyi ni mimu iba iri hano, ni al-mudarrisu, umwarimu. Man anta ya akhi, wowe urinde yewe muvandimwe. Naam. Ahmadu ni izina ry'umuntu. Arangije aragira ati: ana talibun jadidun, ngewe ndi umunyeshuri mushyashya. Jadidun ni gishyashya, ubwo nyine iyo bigiye ku muntu, ubwo nyine biba ni umunyeshuri mushyashya. Al-mudarrisu, umwarimu, arongera ati: masmuka, witwa gute, izina ryawe ni irihe mbese? Ahmadu aramusubiza: ismi Ahmadu, izina ryanjye ni Ahmadu. Al-mudarrisu, umwarimu, arangije agira ati: man min aina anta, wowe ukomoka hehe, uturuka hehe? Ahmadu arangije agira ati: ana min Pakistana. Pakistana ni mamnu min as-sarf, ntabwo yakira kasra. Ubundi ryagomba kujyaho iri zina kasra, ariko nk'uko twabibonye mu isomo ry'ejo, ni uko amwe mu mazina atagira kasra, mu mwanya wo kujyaho kasra hajyaho fatha. Ubundi hagomba kuba hariho kasra, ariko kubwo kuba ritakira kasra hajyaho fatha. Ana min Pakistana, ngewe nkomoka, nturuka mu gihugu cy'Ubupakistani. Al-mudarrisu, mudarris, arangije ati: indi sab'atu dafatira liman hiya, ngewe mfite amakayi. Dafatir ni amakayi, ni ubwinshi. Daftarun ni ubuke, ubwinshi bwabyo dafatira, ubwo nyine dafatir. Indi sab'atu dafatira, mfite amakayi 7. Liman hiya, yaba ari ayande, ese ni ayande? Ikibazo. Abbasun arangije agira ati: hati ya ustadhu, ngo ngaho yazane, ngaho yame yewe mwarimu. Ustadhu ni umwarimu, ushyizeho 0 hano n'utudomo tubiri byahita ustadha, byahita biba igitsina gore. Hadha li, aya ni ayanjye. Wa hadha li Muhammadin, n'aya ni aya Muhammadi. Urebe Muhammad ariho kasratain, kubwo kuba iri zina ryakira iki? Tanwin, rikakira na kasra. Iyo biza kuba wa hadha li Ahmada, iyo biza kuri Ahmad, byari guhita hajyaho fatha aho kugira hajyaho kasratain. Wa hadha li Muhammadin, n'aya ni aya Muhammad. Wa hadha li Hamidin, n'aya ni aya Hamid. Wa hadha li Ibrahima, n'iri ni irya Ibrahima, cyangwa n'aya ni Ibrahima. Wa hadha, ariko ubwo nyine uko tubona amazina ari menshi, birumvikana uko yenda yenda ari imwe imwe, tukagenda tuvuga ati: iyi ni iya Ibrahima, iyi ni iya runaka, iyi ni iya runaka. Wa hadha li Ibrahima, n'iyi ni iya Ibrahima. Wa hadha li Uthmana, n'iyi ni iya Uthman. Wa hadha li Yusufa, n'iyi ni iya Yusufa. Wa hadha li Talhata, n'iyi ni iya Talha. Ariko ubwo nyine ikayi. Ikiri kuvugwa ntabwo bajya basubiramo iyo kayi, bajya bavuga, koresha ikinyazina nyereka, bakavuga ati niyi ni iya runaka, niyi ni iya runaka, niyi ni iya runaka. Ubwo nyine bakoresha ikinyazina nyereka. وهذا لطلحة, hariho akazeru gafite mu tubiri, kandi akazeru kari guhera izina ku zina. Ntago tugira iki, ntago nako twaravuze yuko dufunga umwuka, avuga لطلحة gutyo. المدرس, umwarimu nawe arakomeza aragira ati: أهذا كتابك يا محمد? Ese iki gitabo cyawe ari icyawe, yewe Muhammad? Ni ikibazo. Muhammad arasubiza ati: لا, hoya. Iyi ni لا yo guhakana, hoya. هذا كتاب حمزة. Uri kubona Hamza afite fatha. وهذا كتاب هذا كتاب حمزة, niki ni igitabo cya Hamza. المدرس, umwarimu akomeza ari kuvuga: أين علي يا إخوان? Aliyi yaba ari hehe, yemwe bavandimwe? Hamid arangije arakomeza aravuga ati: ذهب إلى الرياض, yagiye Riyadi, yagiye mu mukuru w'igihugu cya Saudi Arabia. المدرس arangije arakomeza aravuga ati: وأين يعقوب? Ese Yaqubu we yaba ari hehe? Ni ikibazo. Hamid arangije aragira ati: ذهب إلى مكة, yagiye hehe? Makka, yagiye mu mujyi nanone, umujyi urimwo ingoro ntagatifu, ariho abayisilamu bose basari berekeye. نعم, ذهب إلى مكة, yagiye i Maka. نعم, المدرس arakomeza: أين إسحاق? Ishaqu se ari hehe? Muhammadun arangije aragira ati: خرج إلى المدير, yagiye, mbese agiye he? Kwa mudiri, agiye ku muyobozi. نعم, twabivuze ko mudiri ashobora kuba mudiri wa kampani runaka, ashobora kuba mudiri w'ikigo, ashobora kuba mudiri wa université, ashobora kuba ibintu nk'ibyo ngibyo, mbese ni umuyobozi w'ikigo runaka. المدرس arangije ati: متى خرج? خرج ni inshinga iyi ngiyi y'imitagihe. None se yasohotse ryari? Muhammad arangije agira ati: خرج قبل 5 دقائق, yasohotse mbere y'iminota 5. تمارين, imyitozo, umwitozo. تمارين ni imyitozo mu bwinshi. نعم, rimwe. تأمل, zirikana الأمثلة الآتية, zirikana izi ngero dufite zigiye kuza nyine, tugomba kuzizirikana tukazimenya neza. Muhammadu ni izina ry'umuntu. Iyo hinjiyemo iyi nyuguti من محمد, biturutse kuri Muhammad. Uri kubona Muhammad, icyo turi gushaka kuvuga, dufite كسرتين, ifite تنوين ariyo ya كسرتين, kubwo kuba yinjiyemo ni inyuguti. من محمد إلى محمد, ngiye kwa Muhammad, mbese cyangwa kugera kwa Muhammad. Urugero: أقول من مكة إلى المدينة, kuva Makka kugera Madina. إلى, iyi nyuguti iza iri kuvuga ku mwisho w'ikintu cyangwa kugera ku kintu runaka. Ubwo nyine إلى محمد, kugera kuri Muhammad. لمحمد, lamu yinjiyemo ituma hano hajyaho كسرتين. كتاب محمد, igitabo cya Muhammad. مضاف مضاف إليه, igitabo cyaki? Cya Muhammadin. نعم, turebe noneho iri zina ni iri zina ni غير ممنوع من الصرف, ryo ryakira تنوين rikakira na kasra, ariko aya yandi ntabwo ariko bimeze. Iri rindi ni izina, ni izina ry'igitsina gabo, iyi ni izina ry'igitsina gore. Zainabu ifite ضمة gusa. من زينب ifite fatha. إلى زينب, guturuka kwa Zainab. إلى زينب, kugera kwa Zainaba. لزينب, كتاب زينب. Uri kubona كتاب محمد, كتاب زينب ifite fatha aho kugira igire kasra. نعم, ubwo noneho dukomeje ku umwitozo wa kabiri: اقرأ واكتب, soma nurangiza unandike. Nimero ya mbere: هذا الكتاب لمحمد وذلك لزينب. Ngo iki gitabo, هذا الكتاب, ngo iki gitabo, لمحمد, ni icya Muhammadi. لام ملكية, lamu yo kuvuga ibyo utunze, yo kuvuga mbese ibyawe nyine, kuri kwigaragaza yuko iki kintu ari icyawe, kiri mu butunzi bwawe. لمحمد, ni icyanjye. هذا الكتاب لمحمد, iki gitabo ni icya Muhammad. وذلك, na kiriya kindi kiri kure, لزينب, ni icya Zainabu. Nimero ya kabiri: ذهب خالد إلى أحمد. Ngo Khalid yagiye kwa Ahmad, kwa Ahmad. Gatatu: ذهب أبي إلى مكة وذهب عمي إلى جدة. نعم، kuko جدة ممنوع من الصرف. نعم، ذهب أبي، papa wanjye yagiye, papa wanjye yagiye. أبي kuba hiyongeyeho ya ifite utudomo tubiri biri kugaragaza wanjye. ذهب أبي إلى مكة، papa wanjye yagiye Makka. وذهب عمي، نعم، n'umuvandimwe wanjye papa ariko w'umuhungu, w'igitsina gabo, w'umuhungu yagiye nawe إلى جدة. Judda twavuze yuko ni umujyi wundi wegereye Imaka, umujyi nawo uzwiho ibijyanye n'ubucuruzi cyane. Kane: أخت مروان مريضة. Hano hariho تنوين ya ضمتين، مريضة، أخت مروان مريضة. Ubwo nyine أخت مروان مريضة, gutyo niko bahagarara. Na أخت مروان, uvukana na Marwan. Marwan ni izina ry'igitsina gabo, ariko uyu أخت ni umushiki we, mbese ni umuntu bavukana w'umukobwa. مريضة, ararwaye, ubu bavukana w'umukobwa ararwaye. Gatanu: أين زوج خديجة؟ هو في لندن، هو في لندن. Iyi nuni bifite فتحة kuko ari ممنوع من الصرف, ariko ubundi baza ko hari irindi zina rindi ritari ممنوع من الصرف hari kuba hariho كسرة. نعم، أين زوج خديجة؟ نعم، ari hehe umugabo wa Khadija? Umugabo we wa Khadija. هو في لندن, we ari mu mujyi mukuru w'Ubwongereza, mu gihugu cy'Ubwongereza, mbese ari mu mujyi mukuru w'Ubwongereza. Gatandatu: سيارة حامد جديدة وسيارة إبراهيم قديمة. سيارة حامد، imodokari ya Hamid, جديدة, ni nshyashya cyane. وسيارة إبراهيم, n'imodokari ya Ibrahima, قديمة, ni nshyashya, niko ni iya kera, imaze igihe. نعم، karindwi, nimero 7 ariyo tugezeho: بيت خالد كبير وبيت أسامة صغير، وبيت أسامة صغير. نعم، بيت خالد كبير, imodoka, inzu ya Khalidi nini cyane, iragutse, ni nini. وبيت أسامة صغير, n'inzu ya Usama niki? Ni ntoya cyane, ni ntoya. Dukomeje kuri nimero ya 7: أين ذهب أبوك يا ليلى؟ Iyi كاف iyo yagiyeho كسرة ujye umenya yuko uri kubwirwa icyo gihe ari igitsina gore. ذهب إلى بغداد. نعم، أين ذهب أبوك يا ليلى؟ Papa wawe yagiye hehe yewe Layla? Layla ni izina ry'igitsina gore. ذهب إلى بغداد, yagiye muri Baghdad. 9, nimero 9: في اسطنبول. Istanbul ni umujyi wo muri Turukiya. اسطنبول مساجد كثيرة، كثيرة. Hano yita ifite تنوين ya ضمتين، كثيرة. في اسطنبول, muri Istanbul. Iyi lamu yagomba kujyaho kasra kubwo kuba iyi fi yinjiyemo, ikaba ari kimwe mu kimenyetso cy'izina. Iyo yinjiye mu zina hatuma hajyaho kasra, ariko kuba iri zina riri ممنوع من الصرف, rikaba ari rimwe mu mazina y'imijyi. في اسطنبول مساجد كثيرة, hariyo Istanbul, hariyo imisigiti myinshi. نعم. Nimero ya 10, عندي خمسة مفاتيح. Ha ifite fatha, mfite imfunguzo eshanu. عندي خمسة مفاتيح. 11, الكعبة في مكة, ngo Kaaba, الكعبة, ingoro ntagatifu iherereye i Maka, mu gace cyangwa ahantu bita i Maka. نعم, hakaba haherereye n'ama etaje menshi cyane. 12, في هذا الشارع ثلاثة مساجد. في هذا الشارع, muri uyu muhanda. الشارع babikoresha bari kuvuga imihanda minini iyi ngiyi icamo amamodoka ari menshi, ugasanga ni umuhanda nyine wagutse ushobora kuba uri gucamo imodoka eshatu wenda zigenda n'izindi eshatu zigaruka, cyangwa imwe, ebyiri zigenda cyangwa imwe igenda, mbese umuhanda munini w'imodokari. Naho الطرق ni utu tuyira tundi tuba ari duto tw'abagenzi turi rimwe rimwe hagati mu mazu. في هذا الشارع, muri uyu muhanda, ثلاثة مساجد, harimwo imisigiti itatu. 13, هذا الطبيب اسمه ويليام وهو من لندن. وذلك اسمه لويس, ubwo لويس sin ifite ضمة, وهو من باريس, من باريس, sin ifite fatha. هذا الطبيب اسمه ويليام, ngo uyu muganga yitwa William. نعم. وهو من لندن, akaba yaraturutse mu mujyi bita London. London ni umujyi mu Bwongereza. وذلك اسمه, n'uriya wundi uri hariya hirya, Luwisu, yitwa Louise, ariwe Louise nyine, Luwisu. وهو من باريس, akaba akomoka cyangwa aturuka muri Paris. Paris ni umujyi wo mu Bufaransa nk'uko twabivuze, ni umujyi mukuru wo mu Bufaransa ni Paris, Paris cyangwa Paris. 14, سيارتي لونها أخضر, أخضر. نعم. Imodokari yanjye ibara ryayo ni icyatsi. أخضر, أخضر. 15, iri zina karimo ممنوع من الصرف nyine. نعم. 15, عندي قلم أحمر, عندي قلم أحمر. نعم, mfite ikaramu y'umutuku, mfite ikaramu y'umutuku. 16, 16, البيت الحرام في مكة, ngo بيت الحرام ariyo Kaaba nyine bagamije iherereye i Maka. Nanone ushobora kuvuga ati البيت الأبيض في واشنطن, واشنطن. نعم, twavuga ati البيت الأبيض, نعم, ya nzu y'umweru, iyo bita mu Cyongereza White House. نعم, inzu yo mu Bwongereza ya perezida babamo, nako sorry, inzu ba perezida yo muri Amerika iherereye muri Washington. نعم, muri Washington. None ntabwo twashyizeho ضمة. نعم, في واشنطن. Naam. Iherereye mu mujyi wa Washington. Naam. Dukomeje 17, dhahaba Ahmadu ila Muhammadin, ngo dhahaba Ahmadu, ngo Ahmadu yagiye, ila Muhammadin, yagiye kwa Muhammadi. Muhammad ahanga afite kasratain, ila Muhammadin. 18, dhahaba Muhammadun ila Muhammadin, ngo Muhammadi yagiye, ila Ahmadi, yagiye kwa Ahmadi, ila Ahmadin. Naam. 19, aanta min Makkata, aanta min Makka, ese wowe waba ukomoka i Maka? La, oya, ana min at-Taif. Ana min at-Taifi, ifa ahanga ifite kasra kubwo kuba yinjiye muri iyi nyuguti. Oya, ese anta min Makka, ese wowe waba ukomoka i Maka? La, hoya, ngewe nuruka at-Taif, nawo n'undi mujyi uri kure y'Imaka ariko atari cyane, ntabwo ari kure cyane y'Imaka, ntabwo ari kure cyane cyane y'Imaka. Naam. 20, ukhtu Fatimata talibatun, taliba, ariko hariho tanwini hano dhammatain, ngo ukhtu Fatima, umuvandimwe wa Fatima. Fatima ni izina ry'igitsina gore cyangwa izina ry'abakobwa. Ukhtu Fatima, ngo umuvandimwe wa Fatima, kandi uwo muvandimwe akaba ari umukobwa, ubwo nyine abakobwa babiri bavukana. Umuvandimwe wa Fatima ari umukobwa ni umunyeshuri, ni umunyeshurikazi, mbese ni umunyeshuri w'umukobwa. Nimero ya 3, Naam. Nimero ya 3, iqra, iyi hamza ifite iqra, iyi hamza ifite sukun, ariko iyo dufatanyije kubwo kuba hano hari alif nayo ifite sukun turavuga iqra'il, iqra'i, iqra'i gutya, iqra'il kalimatil atiyata waktubha ma'a dabti awakhiriha. Naam. Soma amagambo akurikira nurangiza ushyireho ku mpera yayo harakati. Amina, ubwo Amina ifite dhamma, Aminatu, Amina, min Amina, ubwo ni Amina yindi ifite tayita, ifite fatha, min Aminata. Naam. Amina ni izina ry'abakobwa, min Aminata ni mamnu min as-sarf, ariko ni izina ry'abakobwa. Li Ahmada, Ahmada naryo ni mamnu min as-sarf, ntabwo ryakira tanwin, ntabwo ryakira kasra, ubwo ririwe li Ahmada. Ahmadu, Uthmanu, Naam. Dukomeje, min Pakistana ni izina ry'igihugu mu Pakistan, rikaba rijyaho fatha, Pakistanu, Pakistanu, bagashyiraho dhamma hano kuri nuni. Naam. Dukomeje, li Khadijata, iyi tari bujyaho fatha kubwo kuba hinjiyemo ilamu. Landanu hajyaho dhamma, ni umujyi w'igihugu, ni umujyi, ukaba ari umujyi w'igihugu nyine w'Ubwongereza. Ila Baghdada, Baghdada iri bujyaho fatha nayo, dali iri bujyaho fatha yihera. Istanbulu, twabivuze yuko Istanbul ni umujyi wo mu Buturukiya, akaba ari umujyi mukuru. Makkatu iri bujyaho dhamma, Makka twavuze yuko basoma bagafunga umwuka iyo bahagaze, iyo ari ryo rihera. Iyo ta ari uri buhagarireho igihe uri gusoma Makka, في مكة, gutyo. Na جدة, جدة, ta ijyaho dama.